Yesu ashimwe abari mu rusengero. Mena. Hanyuma abazakurikije ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV. Nawe ndabasuhuje mwese mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Kandi Imana ibahe imigisha. Amena. Ndabakunda cyane. Amena. Tugiye kumva ijambo ry'Imana. Ijambo Imana yaguteguriye nanjye. Kandi ijambo rigiye gufasha imitima yacu. No guhembura ubugingo bwacu. Amen. Natekereje kuri Yesu. Nkunda Yesu cyane ariko niwe wankunze cyane ntaranamumenya nawe kandi yaragukunze mwene data mushiki wanjye Yesu arabakunda cyane Yesu aragukunda cyane nakuri ijambo nabaye nkubona Yesu mureba Yesu ukuntu atwitegereza akamenya uko duteye n'ibyo dukeneye Yesu ajya afata umwanya uhagije wo kukwibazaho wowe ubwawe Yesu ajya kwibazaho umwanya munini nanjye kandi nuko agibazaho umwanya munini akamenya ibyacu tugiye kusoma ijambo ryerekana ukuntu Yesu uyu munsi yakwitegereje akabona ibyo umukeneyeho asaba umukozi w'Imana atambuke asome ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turarisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cya 11 turasoma umurongo umwe wa 9 reka tuhasome mu izina rya Yesu nanjye ndababwira nti musabe muzahabwa mushake muzabona mukomange ku rugi muzakingurirwa twakira ijambo ry'Imana amen amen urakoze cyane usomye ijambo ry'Imana neza rwose amen Yesu ati musabe muzahabwa hanyuma mushake muzabona kandi ati mukomange muzakingurirwa nkuko nababwiye mu kanya hari Yesu harya kureba akabona mu by'ukuri nawe cyangwa se nanjye ubwo akabona ntitwisobanukiwe ntituzi ubukene bwacu ntituzi ibyo tumukeneyeho we akaba abibona ariko akabona twebe ni mu gicuku igihe kimwe Yesu yahuye n'umuntu wari impumyi umuntu wavutse ari impumyi noneho Yesu aramwitegereza aramubwira ati urumva nkeneye iki ngukorere iki impumyi nayo ibwira Yesu iti ndashaka guhumuka impumyi yabaye inyabwenge cyane kuko yamenye ubukene bwayo irasa ku ntego kuko guhumuka kwayo kwari igisubizo ku bibazo byinshi yari ifite guhumuka kw'iyo mpumyi kwavanagaho guhora isabiriza guhumuka kw'iyo mpumyi kwavanagaho ikibazo gikomeye cyo kutabona ibyo abandi babona guhumuka kw'iyo mpumyi kwari igisubizo ku buzima bw'iyo mpumyi mu buryo bwuzuye urumva rero Yesu ajya amenya icyo ukeneye noneho ukuntu rero Yesu agukunda ukuntu adukunda we agasa nk'ugushotora kugira ngo akure ku bukene akubonamo cyangwa se akure ku ngingo abona mu by'ukuri ihaze ikibazo cyawe noneho wowe nawe ugira uruhare mu gukemura ikibazo Yesu amaze kwitegereza asanga abantu twebwe abantu hari ibintu bitatu bikomeye umuntu akenshi aba afite ushobora kubigira byose cyangwa ukagira kimwe muri byo ariko yaravuze ati musabe harimo gusaba harimo gushaka harimo gukomanga ibyo ni ibintu bitatu umuntu ashobora kuba iyo adafitemo kimwe akeneye cyane cyangwa se byose ariko Yesu akavuga ati nk'uko yakoreye iriya mpumyi mbere yo guhumbura impumyi yabanje kwibaza icyo impumyi yifuza ubundi ntabwo Imana ikunda kuvunda Imana ishaka gukora ikintu nawe wumva mbese ntabwo ihutaza Imana ntihutaza umuntu ishaka gukora ikintu nawe ibona ko ucyumva
impumyi itindashaka guhumuka Yesu ati humuka bibe nkuko ubishaka none Yesu ari kureba abantu ubwo ndikuvuga n'abantu ntazi uretse abari mu rusengero ariko abandi bazumva ijambo ry'Imana ndikuvuga none aha ntabwo mbazi ibyanze bikunze cyangwa se sinzi abari bo ariko muri mwebwe hari abo Yesu ari kubona ko bakwiriye kugira gute gusaba ikintu ubundi umuntu asaba ariko bigenze gute gusaba kugira ngo usabe Yesu yabonaga ko hari igihe umuntu aba abuze ikintu muzi ko ntanugira byose hari igihe umuntu aba abuze ikintu cyangwa se abuze ibintu none ukaba muri ubwo buzima ufite icyo ubuze ufite n'ibyo ubuze ariko utabisaba ese akavuga ati ni gute uriya muntu atari kunsaba Yesu bijya bimutangaza kenshi iyo twitegereza ni gute kubera kujya atansaba afite ikintu abuze ariko ntabwo ashaka kukinsaba kandi nakimuha ubundi umuntu asaba icyo adafite Yesu mu kiganza cye harimo byose ni ukuvuga ngo Yesu avuga ati ni gute umuntu atari kunsaba kandi mfite byose mfite icyo akeneye ariko ntabwo umuntu ari kunsaba Yesu muri ijambo ari gusa nk'ukwibutsa ibyawe kandi wamujye kubuzi ari gusa nko gutunga agatoki ku kintu wakumbye kuba uri gusaba utari gusaba Yesu ari kubaza impamvu utari gusaba icyo kintu kandi Yesu aravuga ati iba yaransabye ngo muhe rwose kuko Yesu ni umunyembabazi ni umunyabuntu ni byiza Yesu akunda gutanga iyo umusabye ariko Yesu ategereje ko umuntu amusaba kuko Yesu ntabwo azafata ibintu akurunda erega Yesu ibyo afite mu kiganza cye ni ubutunzi buhenze ntabwo afata zahabu ugenda ujugunya mu muhanda ahantu hose gutya cyangwa diyama ugenda ujugunya hose mu ishyamba aho hose mu bihuru gutya no mu nzira hose diyama zahabu Yesu ibyo afite ni diyama mu kiganza cye harimo diyama harimo zahabu ibyo afite birahenze ntabwo afite ibintu bibi afite ibihenze noneho ntabwo ashaka kugenda ajugunya gusa nk'ujugunya gutya ahubwo aravuga ati uriya muntu yambaye akansaba kuko yansabye diyama afite mu kiganza uriya muntu yansabye zahabu afite mu kiganza cyangwa se yansabye kuruta ko mfite mu kiganza ibyo namuha ubwo ntabwo nzi diyama yawe ari iyihe mu buzima bwawe sinzi zahabu yawe ari iyihe mu buzima bwawe ariko umuntu wese afite zahabu ye bitewe n'ubuzima bwe zahabu yawe ishobora kuba ari fiyanse zahabu yawe ishobora kuba hari inzu diyama yawe ishobora kuba ari imodoka Yesu arimo kuvuga ati ko mbifite mu kiganza kuki utansaba kandi nzi ko ubikeneye kuki utansaba noneho Yesu aravuga ati musabe muzagira gute musabe muzahabwa amen yaya magambo yantangaje cyane ubundi abantu dukunda no kwimana kenshi ntabwo dukunda gutanga cyane uretse abafite impano zo gutanga impano yo gutanga nibyo rwose barahari kandi kuko turahari ariko harimo abantu badatanga rwose akaba yabatunze n'ibintu bikaba byaburira mu nzu bindi bigapfa ubusa adashaka kubitanga ahubwo akazajya kubimena yenda byagize ikibazo ariko yumva atabiha abantu ariko Yesu ni umunyabuntu Yesu nubwo afite diyama nta kibazo afite cy'uko yaguha diyama Yesu ntabwo atanga ibintu feke Yesu atanga ibintu bihenze none ari kuvuga ngo musabe muzahabwa musabe mbahe ariko kuki mutasaba Yesu kuko genda vuga iri jambo ryo kuvuga ndagira ngo rigusa nkiri gukangura utinye gusabe hari umuntu nasaba imodoka koko saba imodoka Yesu yayiguha burya saba inzu Yesu yayiguha saba umufasha Yesu yamuguha ko yabihaye abandi we kuki atabiguha nawe yabiguha Yesu ati musabe uzahabwa kuko umuntu ubukene bw'umuntu Yesu ababubona kuko kugira ngo umuntu asabe nk'uko nari mbivuze mu kanya ni uko aba afite ikintu abuze ni uko aba afite
nuko bahari cyo badafite none se ibintu tubuze si byinshi mu buzima bwacu none se ibintu tudafite si byinshi none se niba iyo sadutinga ati musabe kuki mwatanya gusaba ndajya ngo uyu munsi iri jambo murimo kumva riba tinyure riba demo motive mutinyuka musabe Yesu ari kwinginga abantu ngo ni musabe mbahe musabe muzahabwa musabe jambo navuze se Yesu kugira ngo dusabe ko kubi ko tujye kumusaba turi benshi araduha twese Yesu yaduha twese nta kibazo nta kibazo nibwo mwa miliyoni ijana nubwo mwa miliyoni magana angahe musabye Yesu yaba ko mu kiganza cya Yesu harimo ibintu byose harimo ubutunzi bwose harimo ibyo ukeneye cya kintu ukeneye cya kivuzo ufite muri Yesu mu kiganza cya Yesu burya harimo igisubizo twese isi yose Yesu abumbuye ikiganza gutyo buri wese yakwakira ibyo ashaka ariko ngo mugire gute musabe muzahabwa hanyuma Yesu amaze kwitegereza avuga ati abakeneye gusaba ngo bahabwe ariko hariho n'abandi bakeneye gushaka ubundi uzi umuntu ashaka byagenze gute kugira ngo ushake cyangwa ushake ikintu nuko wagitakaje cyangwa se no kwiye ikintu kiba kikwihishe hari ibyo twatakaje mu buzima bigomba kugira gute bigomba gushakwa bikagaruka mushake muzabona hari ibyo twatakaje mu buzima bigomba kugaruka hari ibyo twatakaje bigomba gushakwa kandi Yesu azaho byihishe azaho byagiye Yesu ni wa wundi ubasha kuzana ikintu wabuze utazaho cyaburiye ukwiye gushakisha n'imbaraga zawe ushobora kutazakibona n'imbaraga zawe ariko Yesu aravuga ati nyamara njye ndahazi ndahazi ngo mushake muzabona kuko hari ibyo twatakaje hari n'ibitwihishe kandi yenda bitari kure yacu ariko bitwihishe hari ibyo twatakaje twari dutunze mbere y'iki gihe hari n'ibyo hari n'ibitwihishe kandi byihishe hafi yenda yacu tutabasha kubona Yesu ari kuvuga ngo mushake muzabona mu by'ukuri muzabona ni Yesu uzabibona abereke atunga agatoki mushake muzabona hari ibyo mutakibona kandi mwari mufite hari n'ibyo wumva abantu bavuga iyo tutanatakaje ariko ukaba wumva abandi bayibona wowe ntabyo ubona ibyo nabyo ubasha kubibona ariko ni Yesu wayibona ahubwo akakwereka aho bisanga mushake muzabona mushake muri aya magambo ndi kuvuga harimo umukoro ugomba gusaba byanze bikunze ikindi kandi ugomba no gushaka ikintu gushaka icyabuze gushaka ikikwihije gushaka icyabandi bafite utabonye gushaka ntabwo washaka ikintu wicaye ntabwo washaka ikintu uryamye nta nubwo washaka ikintu uhumirije yenda bakabakaba gutya ariko kugira ngo uzagikoreho gishobora kuba kitaraho hafi byanze bikunze gushaka bisaba guhaguruka gushaka bisaba kugenda gushaka bisaba no kuba ufite amaso kuko gushaka hazamo byanze bikunze kubona nyine kuko abantu mushake muzabona Yesu azaduha amaso yo kubona aho ibintu byihishe hari ibintu bitwihishe kubera ko nta maso arebayo dufite Yesu yaguhumuye amaso ubonaho ibintu byari byihishe iyo Yesu aguhumuye amaso ubona ibyo abandi batabona Yesu aguhumuye amaso ubona ubutunzi bwawe iyo Yesu aguhumuye amaso ubona ibyo watakaje utaruzi aho byagiye iyo Yesu aguhumuye amaso ubona ibyo abandi bari bafite utari ufite kubera ko utazi aho wabivana iyo Yesu aguhumuye amaso akwereka ibyo ukeneye kubona mushake muzabona Yesu afite uruhare rukomeye cyane mu kudufasha muri iri jambo niwe usubiza iyo dusabye ni nawe utwereka aho tugomba kureba ibyo twabuze ibyo tudafite hanyuma nanone Yesu yitegereje abantu abona hariho abantu badakomanga uburyo umuntu ashobora gukomanga ari imbere mu nzu ubundi umuntu akomanga ari inyuma y'umuryango umuntu akomanga ariko ari hanze
umuntu uri hanze n'ukomanga ashaka kwinjira umuntu akomanga ari inyuma y'urugi ushaka kujya imbere kandi iyo ni inyuma y'urugi ntabwo uzi imirimbere uko bimeze ntabwo uzi ubutunzi buri imbere uko bimeze ariko bibakinguye ntubona ushobora gusangamo ubutunzi bwinshi cyane iyo winjiye iyo uri inyuma nyine uri inyuma iyo witegereje abantu hari abantu benshi bitegereza akabona bari inyuma y'imigisha yabo bari inyuma y'urugi rukingiranye imigisha yabo kandi Yesu icyo ashaka ni ukukomanga gusa niba uri bukingure ngo mukomange muzakingurirwa Yesu yiteguye gukingura ariko ugomba gukomanga n'udakomanga ntazakingura hari abantu benshi badakomanga Yesu akabati kuki uramuntu udakomanga kuki udakomanga kandi ufite ushaka kubona ibintu biri imbere mu nzu ubutunzi bwihishe imbere mu nzu kuki udakomanga ngo winjire mu migisha yawe iri aha ngaha kuki udakomanga ngo utambuke urugi hari abantu benshi inzugi zikinze imbere yabo bakeneye byanze bikunze gukomanga kugira ngo bakingurirwe batambuke bajye mu migisha yabo bajye mu bisubizo byabo ariko ugomba gukomanga hari abantu bamwe bibwira ko bazakomangirwa n'abandi Yesu ari gukomanga ku giti cyawe wowe komanga ukingurirwe witegereza abazaza gukomangira buri wese akomanga ashaka kugira ngo akingurirwe yinjire afate ibye afate imigisha ye yinjire mu migisha ye yinjire mu bisubizo bye aya magambo nyasoma nasanze hari ibintu byinshi twagiye twibuza kuko tutasabye ngo duhabwe kuko tutashatse ngo tubone kubera ko tutagize gute tutakomanze ngo dukingurirwe ni amakosa yacu hari ibintu byinshi twabuze twatakaje tutageraho bitewe n'uko ibi bintu kandi bitatu bidakorwa ntidusaba kandi Yesu ashaka kuduha ntidushaka kandi Yesu ashaka kuduha amaso yo kubona ibyo dukeneye ntidukomanga ngo Yesu akingurire urugi kandi nta kindi yakinguye niho ugera ku byo ukeneye aho ugasanga umuntu ari kwiganyira turi kwijujuta mu buzima turi gutuka imana turi kugaya imana abandi imana yabahaye ibi abandi kuki igemeze gutya kandi ntiwasabye ngo uhabwe ntiwashatse ngo ubone ntiwakomanze ngo ukingurirwe ikosa ntabwo ari irya Yesu umukoroni wacu ahubwo mu kurangiza iri jambo hariya mu gukomanga ndashaka kuvuga ahantu hamwe mu byahishuwe bice bitatu umurongo wa makumyabiri Yesu nawe arimo kuvuga ati dore ndi ku rugi ndakomanga umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura nzinjira iwe dusangire Yesu ari gukomanga Yesu yakomanga ari imbere mu nzu abakirisitu benshi cyangwa se abantu benshi Yesu ashobora kuba arimo gukomanga kuko itorero yandikiye ryari itorero rivuga ko rikijijwe ariko Yesu akavuga ati nyamara ndi inyuma ndi gukomanga nimukingure Yesu ari gukomanga ngo mukingure yinjire ndabona intambwe ya mbere y'ibi byose ari uko dukingura Yesu akinjira Yesu niyinjira niho tugira access niho bitworohera kumusaba niho bitworohera gushaka niho bitworohera gukomanga natwe kugira ngo tugire mu migisha yacu no mu bisubizo byacu tujye gusenga Imana uyu munsi uyu mwanya ndagira ngo utekereze ibintu utasabye ukaba utabifite bitewe n'ikosa ryawe cyangwa ryanjye ryo kudasaba Yesu ati musabe muzahabwa mushake muzabona mukomanga muzakingurirwa ari gusa nk'aho atanga itegeko kuko yizeye gukora inshingano ze ari kuvuga ngo nimusabe mbahe hanyuma nimushake mubone hanyuma nimukomange murakingurirwa Yesu ari kuvuga ati nimusaba ndabaha rwose ntabwo niteguye kubima ndabaha nimusabe rwose nimusabe mbahe Yesu ari kwinginga Yesu ari gukangura imitima idasaba musabe mbahe hanyuma kandi ari byo mutabona kandi bihari nimushake muzabona nimuhaguruke mushake mbahe amaso mubone ibyo mutabonaga hanyuma kandi hari inzugi zikinze z'imigisha yanyu hari inzugi zikinze z'ibisubizo byanyu
nimukomange ndashaka mukomange ntabwo ndi mukirire mudakomange mukomange hanyuma nkingure mwije mu bisubizo byanyu amen amen yesa gutanga amasezerano hano muyafate mpiri musabe mushake kandi mukomange ibindi ibindi ni Yesu giye kubikora amen kandi usenge imana mwami Yesu ijambo ni rya hari benshi bakeneye gusaba ariko batasabye muri aka kanya bahe imiti ibasha gusaba kugira ngo bahe abandi bahe imiti ibasha gushaka babone abana bari mitime basha gukomanga bakingurirwe kuko urabidusezeranije kandi ugiye kudiye ibingire kuko inshingano zawe urazizi kandi urazishoboye tugushimiye kubikoze mu izina rya Yesu amen.